Ebe ibibazo waba ufite imenye aha urabona none se kari gukara bakaza amaraso buriya kugira ngo nabo abanyamakuru babirebe batazajya bagira ngo ahari turi abantu batagira ukuri ndagira ngo ufate aka kantu ugakubite kwirigi kugeza rimenetse turebe icyaba kirimo niba koko ubwo burwayi ari bwo tubimenye ngaho gira turebe mena tu aha wabirebye ibintu bakuroze doruyu uyu ni umusaraba murabona mwa abanyamakuru umwe mugira ngo turababeshya doruyu ni umusaraba ubu ngubu dore nguyu uyu ni umusaraba wa muruzi bashizemo iyi ni imyenda ye ikize gitenge cyawe Yes bakunzi bacu ndabasuhuje aho muri mu mpande zitandukanye zisi nizere ko mumeze neza cyane murabizi ko tubagezaho ibiganiro byinshi bijye bitandukanye uyu munsi rero twatembereye tujya ahantu kure cyane tujya gusura umugabo ndetse turi kumwe n'abantu mubona ku ruhande inkuru tuje gukorera hano n'impamvu turi hano muraza kugenda muyimenya ariko reka mbanze nsuhuze nyirurugo ndetse musabe aduhe ikaze muga muraho neza muraho iyegereze mikoro Muraho. Yego amakuru y'iminsira. Amakuru yanje ni meza. Yego wenda uri umuntu uzwi n'abantu benshi, abantu benshi barakuzi mu bitangaza bitandukanye wagiye ukora ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ariko nkuko ukunda kuvuga ngo uri intore, ndaza kugusaba n'ubundi wivuge gitore wongere ubibwire cyangwa se ubiyibutse n'abakubonye umunsi ari ubwa mbere bagire amahirwe kuba bakongera kukumenya. Nge nitwa muganga bya Mungu. Yego. Iwanje akaba arahangaha mugeze ku nkombo. Yego. Ngaba ndi umuvuzi gakondo ubwo rero nta bindi birenze nge ndi umuganga gakondo yego ahubwo ni karibu iwanjye ubwo muje kundeba nyine na mahoro yego urakoze kuduha karibu aba bagabo rero tuzanye ngo subwa mbere bari baje hano n'ubushize barahageze ndetse ugira n'ibyo bafasha bitandukanye ariko urabona n'abantu bakuru ntago ndi ubavugire ahubwo ndabaho umwanya bakwibwire bakwiyibutse bakubwire n'iki bagenze Gose tuje ku kibazo cy'umukobwa wanjye wari warabuze urubyaro none akaba amaze imyaka 27 none akaba afite imyaka 30 akaba yarabonye muganga yaramuhaye umuti akaba yarabonye urubyaro none ngabanje gushimira muganga ku gikorwa yakoreye umukobwa wanjye mu byukuri rero urakoze cyane uzi ko uyu mukobwa wawe yari afite ibibazo bigoranye umugabo amwirukana buri munsi kubera ko atabyara ngo rero bibaye ngombwa ko ugize neza kuza kunshimira nanjye ndagushimiye ahubwo ako gashimwe ndagira ngo ukampe haba abanyamakuru niba babibona babibone kuko gye umukobwa wawe se n'uyu nguyu umukobwa wanjye n'uyu muraho neza muraho nawe twibwira dusubiza abanyita Diane mfite imyaka 27 Nari maze imyaka 6 nshatse umugabo ariko ndabyara. Umugabo yahoraga ntonganya ntahukanira mu rugo. Ubwo papa nabimuganirizagaho yambwiye ko yagiye kwa muganga aho twageze kuri uyu muganga rwose ibintu byarakemutse. Narahageze aduha umuti. Amaze kuduha umuti ubu mfite umwana w'umwaka. Turagira ngo dushimire muganga ku gikorwa yaba yarakoze n'undi wese waba ufite icyo kibazo namushishikariza kugana hano kwa muganga rwose tuje gushimira muganga muga ababaje ho gushimira bitewe n'ibintu wabakoreye ni muganga batitse kuza kumushimira cyangwa no mutima wanyu wabitekereje rwose ku gikorwa yadukoreye twumvise ko twamuha agashimwe ku gikorwa yakoze Muga rero sinzi nimba uri butwemere n'undi bakagushimira tureba cyangwa se nimba hari yindi migenzo iba wenduka buri buduheze ntago mbizi Oya nge ntabwo mpeza abantu ni na byiza cyane ko itangaza makuru riba ryaje kunsura no kundeba Yego kugira ngo n'undi wese waba afite ibyo bibazo azajya arangana nta kibazo Yego muvure nta n'ikibazo kindi kihabaye rero kunshimira ni byiza yanshimira namwe mubibona kugira ngo muzana
byerekane kuko nta kibazo kindi kihari ndabona ari agatumutse urakoze rero muvandimwe bose urakoze cyane ubwo mugende mubyare mwororoke mugwire isi yuzure nundi muntu uzaba afite icyo kibazo wese uzamumbwirire aze ni hano kwa muganga bya Mungu murakoze Muga mushobora kuba mukorera amafaranga menshi cyane bo iyo bibaye ngombwa turayabona bitaba ngombwa se tukavura nyine kugira neza byo ntibibura ugukunda kubivuga ngo icyambere witeho no gutabara ubuzima mbere yo kureba amafaranga ntabwo tureba amafaranga cyane ahubwo dutabara ubuzima kandi numva barimo baragukomangira se karibu karibu nitubangamira ntaki ntaki karibu ni karibu ni karibu ni mwinjire mwashika mukicara ni karibu rwose mwicare mwicare ahubwo se muraho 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 neza ni karibu mwicare mudusanze turi mu kiganiro na muganga ntibabangamire twatwamusuye turi itangaza muri twatwamusuye twaje kureba imwe mu bikorwa kura ndetse turi kumwe n'aba bantu nimba muri bo twihanganye tugasoza ikiganiro cyangwa se nimba wenda bidatinda murabivuga naho nta kibazo yego bo nta kibazo mwese ubu ngubu ko muri ahangaha iwanjye muri abashyitsi yego sabaje gushimira n'abashyitsi sinamwe itangaza bankuru muri abashyitsi ndetse nabo abashyitsi nubwo batari batwibwira nabo nta abashyitsi ubwo rero ntumva nawe twakwirukana nta kibitwa mbe mikoro batwibwire noneho nta kibazo rwose wayiba murakoze nyibanyita Olivier ndu mushoferi nari ndimo ngenda nyine mbora n'uyu mugenzi murakoze yene twa Olivier ndu mushoferi ubwo nari ndimo ndi mu kazi mbora n'uyu mama tumaze guhura arantega maze kunega ubwo tuganira ambwira ko avuye hanze kaje kwivuza inaha mu Rwanda aje kwivuza nyine mu bavuzi gakondo ubwo turaganira tumaze kuganira ubwo arambwira ati rero aho nari mvuye ngo nabonye ko nyine bitameze neza ubwo nyine lakini nakoze ntabwira ati rero hari ahantu njyewe ambwira ko nyine yaje kwivuza mu Rwanda ubwo aho yaranjyanye ambwira ko nyine ariho mutwaye agenda nyine agatugira tuganira n'umubajije neza aza kumbwira ko agiye kuhivuza bwa tire bari abantu nubwo ugenye nago mbizera ashaka kuba ari abamamyi kuko hari n'abandi benshi cyane bivura bikanga ubu ngiye ikintu nakoze nabwo ati hari uwunzi kabisa wizewe dusanzwe dutwarayo n'abandi bantu ubwo bigeze aho ngaho nibwo muzanye ahangaha ubwo nyine nibwo tugeze ahangaha murakoze nitwa Mutesi Oliva babuja gusa nyine murakoze ninge nasubira mu kazi kuba hari undi muntu wo kumpamagara ngo nyine murakoze muganga arabitaho nta kibazo ungiriye neza cyane kugeza hano ngaho ugenda amahoro nkaba rero nari muri Australia nkaba ne naje mfite ku bibazo mfite ibyo bya kinyarwanda ashaka kwivuza mu kinyarwanda ubwo rero ngize imana rero nibwo mbonye umushoferi harandi nari ngiye bari barandangiye ariko rero ubwo ngo nasi nabashe kuhagera umushoferi arambwira ati kujya ahantu hari umuvuzi wa kinyarwanda ubizi neza wa gakondo nicyo cyari kizanye mbese ariko nkaba afite ibindi bibazo binzanye bitanyoroheye nibyo babitumye ngera hano uyu muganga nguyu rero bamwibwirira akanaganira nkanye n'uwanyu yego madamu haryanga uvuye hehe muri Australia yego nkaba mfite ibibazo bitanyoroheye yego ngenza mfite ikibazo cya mbere uko ndeba ubu ndanarwaye mfite uburwayi butanyoroheye ibintu biramfata bikanshinga mu mugongo ibindi bikanshinga mu rubavu ibindi bikamfata mu mutwe mbese ku buryo umurwayi bitanyoroheye gutyo uri kundeba
ufite ikibazo ubu nta kintu ushobora gukora ngo ugifatike mu ntoki ibintu byose ndabikora bikanga amafaranga yashizeho nk'ibintu kuko bigenda nari mfite amamodoka yose yaraguye yagwiriye rimwe ubwo rero mpamvu nafashe n'umwanzuro n'abantu reka ndebe ukuntu nshobora kuza mu Kinyarwanda menye ikibazo mfite cyane bino bibazo byose none se waje arahangaba uje kureba cyangwa harahandi warugiye yewe naje ubundi hari undi muganga bari bandangiye nawe uwe ngo ntuzaza kamembe mu bitanye n'ura muhungu wa muhungu arambwiye ati ngo ujyana ahantu hazima niko yanzanye hano ari ku gahunda nayo mfite n'ahandi hantu nari ngiye ntabwo nari nje hano eh nta kibazo rwose ubwuje ukavuye muri Australia nta kibazo turakuvura n'abatavuye aho bose bari bo bose turabavura ntugire ikibazo ubwo rero reka manze ngusuzume nimara kugusuzuma menye ikibazo ufite ubwo ntindangiza nyine nguhe imiti nuko ni gutyo tubigenza reka nze ngusuzume rero menye ibibazo byawe turavura dukoresha imiti ya Kinyarwanda kariyo mpamvu ndi kugira ngo wihangane ufate aka kantu tureberemo uburyo tugusuzuma uburwayi bwawe mikorana nje harya nguribwa hehe na hehe byose ari mu mutwe ari mu mugongo ari mu gatuza bigenda binshinga shinga habiri cyo yakishi cyane Ihamagara bakuru abantu boshe turore rero ndimo ndagusuzuma ndi kugira ngo ndebe ibintu byaba bikubaho byose tubikurure turebe yego humura nugira ikibazo ahubwo haguruka ngo yereke haguruka haguruka rwose nta kibazo haguruka ngaho yicarire turebe ibyawe ubwo ukabura musuzumye oya ndacyasuzuma ndacyari kumusuzuma ntabwo gusuzuma ari ibintu byoroheje ubwo ndamusuzuma nyine niyo mpamvu ngibi ntabwo biba byoroshye reka turebe ko ngomeze musuzume rebe ibibazo waba ufite aha urabona none se kari gukaraba akaza amaraso buriya urabona ko yaje ataka ibintu biba mu mubiri we ibi byose ubona ni ibintu by'uburwayi aba afite akaba ariyo mpamvu nshaka kugira ngo muvure ari uko maze kubibona ibi rero urabona ni ibintu bamuroze ni ibintu biba mu mugongo ni biba hehe niyo mpamvu ubona ko nyine manje kumusuzuma kugira ngo mbirebe ubundi muvure kandeba uburyo muvura Bo nta kibazo rwose bwo wateye intambwe ukabugeze ahangaha ni byiza cyane ntabwo ugenda ntakuvuye ni nkuko niyo utaza ukantumira amafoto yawe ngagusaba n'ibindi bintu wari kumpa nyine kuri WhatsApp nari kubigukorera utanavuye no mu rugo none ubwo waje rero reka ngende nguvuye ugende nguvuye nta kibazo kirimo reka nguvure rwose ahubwo wowe genda uje hariya kwa iriya botique hariya hepfo unzanireho amagi atatu nurangiza uyazane nguvure kuko niho ngiye gukururira ibintu bakuroze ibyo byose izo nyatsi uko gucuruza ntugire icyo ubona ibyo bintu bikurya mu mugongo no mu mutima no mu mutwe ibyo byose
aho ngaho niho ndabibonera ngaho jya kunzanira igi hariya hepfu zana magi atatu ihute bo twebwe rero urabona ko tumusuzumye habonetsemwe ibibazo ni ibibazo byinshi abaganga rero tugira utuntu twinshi tuvurisha ntabwo byose wa ugomba kubimenya ngo biragenda ute ariko ayo magi nayo gukurura ibintu bamushyizemo barabimupupereye nubwo waba uri muri Amerika nubwo waba uri mu Bufaransa waba uri hose bashobora kugutumira ibintu bikakwinjira mu mubiri wowe utabizi wajya kwibona ukibonura rwaye wajya kwa muganga bikanga wagira gute bikanga ubwo rero niyo mpamvu natwe tubikurura dukoresheje ikoranabuhanga ryacu ibyo bintu bikamuvamo agasigara akaba muzima bo indwara rero mvura indwara nyinshi mvura inyatsi mvura amarozi yose abaho yananiranye ngavura abakobwa bagumiwe batagira abagabo ndetse hari n'abadamu bashatse ariko bakaba batabyara mbo hari abantu mbega ni ibintu byinshi ikintu cyose wazumbaza nakigusobanurira ikintu hari ndashoboye kuvura ni kanseri na sida naye ibindi byose ku ndwara ndabishoboye cyane cyane amarozi yananira ako munye kino kiganiro uyumvisha ibintu bitandukanye ugenda ukora akaba yakifuze kuba yakuvugisha wenda ku nama zitandukanye cyangwa se agukeneye ubufasha ari cyo byagutwara wenda uramutse duhaye nimero ukoresha mu buzima bwa buri munsi nimero yanje kuyiba hano kibazo kirimo kuko wari wese agomba kumpamagara ni 079 yego 61 20 937 ni 079 20 937. Yego namasegonda makina ngize ngo nkwibe profite mu gihe wari umutumye ibintu yagiye kuzana ndabona yabizanye none naguha umwanya ugakomeza gahunda zawe nta kibazo mbo ni byiza cyane reka ngerageze ee wayazanye aha ubu rero madamu urabona ko waturutse kure cyane none ntabwo ugomba kugenda rero utabonye umuti niyo mpamvu ngutumye aya magi kugira ngo turebe ibintu bikurya uko bimeze ziranyatsi zose n'ibiki ubwo reka turebe ko twabikurura byose bikavamo ikakuva mu mubiri ego cira hano aha ongera ucire hano nabi kigali ubwo ni byo katurebe Vraiment mubyeyi we imiti tuba twarayisigiwe n'ababyeyi ni gakondo y'ingiyi akaba ariyo mpamvu ndi kugira ngo bamagare abantu bose baba barakuroze turebe icyo baba barakuroze nuko byagenze rega ari nigiye muza kwivuza ari indwara zisanzwe ntubimenye ariko yatari indwara zisanzwe ibyo bakurogeyemo turabibona iyo batakuroze nabwo tukabibona reka rero duhamagare turebe nyono inahamagara abantu boshi bari hagumano uyu mukazi
abaramusima bamusima boshi nabahamagara bayinje bayinje nirore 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 eh ubwo rero ndagira ngo abakwanga tumenye niba barakwanze bakakuroga tumenye se niba batakuroga ibyo byose tubirebe tubimenye bon sawa rero madamu kugira ngo nabo abanyamakuru babirebe batazajya bagira ngo ahari turi abantu batagira ukuri ndagira ngo ufate aka kantu ugakubite kwirigi kugeza rimenetse turebe icyaba kirimo niba ko kubwo burwayi ari bwo tubimenye ngaho gira turebe menatu aha wabirebye ibintu bakuruze doruyu uyu ni umusaraba murabona mu abanyamakuru umwe mugira ngo turababeshya doruyu ni umusaraba ubu ngubu dore nguyu uyu ni umusaraba wa muruzi bashizemo iyi ni imyenda ye ikize gitenge cyawe ibisi ibintu wagiyinyura urenga dore ngibi dore ngibi dore bitenge wabibonye iyi ni imyenda yawe yose bagiye bakuroga uyu musaraba rero ni ukuvuga ngo barashaka ko mu gihe kitarenze ukwezi ubupfuye ubu rero ni ukuvuga ngo genda bikuruye ngiye kuguha umuti ahasigaye ibyari bigufashe byose ni ibingibi ukire utahe utahe amahoro nuko ni gutyo gahunda imeze yaba we se gutyo ari barangize usiko bino bitenge kuko nagiye mbona ibice bice bagiye bakataho bakataho nabiri kuno babikase yaba we none urabona atari byo nibyo rwose dore ndabifite bisa gutya rwose nibyo Biriyo nibyo bakuruze nizo zizo nyatsi wumva. Mvura pe ndabona ibintu bikomeye. Mugabo wagiye kurikira hiki rero. Ubu ngubu nta kindi gikurikira ubumaze kubikurura ibyo bamuroze ndetse ndanabibonye ubu igisigaye ni ukumuha umuti no kumutsirika byose bigashira akitahira amahoro agasubira muri Australia. Wenda twe nabwo dutego nde gutinda reka twihute dusoze ikiganiro ubundi nsigaye uri kumuvura umuha n'imiti uratubwiye uti ugiye no kumutsirika kumutsirika no kugira gute kumutsirika urabona iyo umuntu yakuroze akabona barakurogoye kuko we babibona ko yakuroze kandi akabona ko bakurogoye biba ngombwa ko yongera kugusubiza mu bindi ubwo rero ikibaho twe turamutsirika byose bigashira ntiyazongere kugira undi muntu muroga niyo mpamvu iyo ngiyo ubibona uko yego mwanga bya mungu rero yavuze indwara zitandukanye z'amoko menshi avura ndetse yanabahaye nimero ku muntu wamukenera ku bindi bisobanuro natwe mbere uko dusoza wenda nimba hari ikindi kintu wumva ufite ku mutima wabwira abanyarwanda cyangwa se wabwira abakoresha ubuvuzi gakondo muri rusange ubundi tukabasezera mugasigara muri gahunda zanyu bo icyo nabwira abanyamakuru ni byiza cyane mwaje kudusura ariko tubabazwa cyane n'abantu batwiyitirira ugasanga ngo aravura undi ngo aravura kandi arabamamye arababeshye ubwo rero bibaye byiza ko namwe ubwanyu muba mubibonye ibikuruwe murabibonye ntabwo rero twe turi ngababandi bababeshye ntabwo ari babandi babamamye ubwo ibyo dukora tubikora ku mugaragaro turavura dukoresha imiti gakondo yabakuru baba baradusigiye ubwo ndishimye cyane kuko muje no kunsura murakoze yego mugara rero natwe turagushimiye ku mwanya waduhaye tugushimiye ko wemeye ko tuganira kandi uburi mu kazi katoroshye nshimiye n'abashyitsi bemeye kwitanga bakemera ko tuganira mu by'ukuri n'iby'agaciro cyane rero bari badukurikiye nta dusoreje ikiganiro inkuru zacu nakagaruka naho mu nkuru z'ubutaha Imana ibarinde